noneho baturihira guca muri Malawi tugakina match na equipe nationale na makipe yabo kubera ko tutari twuzuye hari hagiye benshi ntumaho ikigali banyoherereza abandi bakinnyi harimo ba cut out n'abandi baraza rero baza kudufasha ariko twitwara neza cyane muri Malawi ku buryo amakipe yose twahuye twayatsinze bitworoheye cyane abana bari bamaze ku iyo myitozo yari yaragize akamaro cyane ku rwego rwo hejuru haturutse nk'abakinnyi bangahe imibare yo sinayibuka kuko ngira ngo twari abakinnyi nka 25 umenya twaragarutse turi nka 11 umenya bari 14 baducitse bari benshi cyane nyuma nanogo bakuvugisha kugira bati mutoze ihangane n'intu nyuma byaratinze bamutwagiye tunahura kubera ko nkunda gutembera bamwe tugahurira mu Bubiligi nk'abitwa ba Seko Sefa abitwa ba Bulanga abitwa beni benshi twagiye duhura kandi icyambabaje ni uko mu gutoroka uko nguko wenda wari kuvuga uti nk'uwo Seko Sefa byarambabaje cyane kuko hari ikipe mu Budage yari yamukunze nk'uko bari bakunze Olivier yego ariko kubera abantu bari mu matwi ntago yabumvise ahitamo gutoroka kandi ntago byamuhiriye kuko naho agiye mu Bubiligi nta kipe yabashije gukinira kandi ku rwego rwe mu by'ukuri yashoboraga gukina yego urumwe mu batoza beza niko navuga Ronje ariko navuga ko wavuyemo kare wamaze gufasha ekipe nka yaperi gutwara nk'igikombe cya championnat 99 urabyibuka hanyuma niki twavuga ko cyatumye nyine utakibugarukamo yego murebye nabyita impamvu nyamukuru ni yuko iko kugenda ukura ugenda utekereza nuko uzabaho rero narebaga umupira wo mu Rwanda ngasanga ni umupira mwiza ugenda ujya ku rwego rwiza ariko atari umupira wavuga ngo nzawugumamo ibihe byanjye byose ariko uko nguko umvaga nk'umutoza ndi muri Rayon Sports nkaba mvuyemo nkajya muri Rwanda FC nkavamo nkajya muri APR ni kigaragaza yuko hagataho hari ikintu kiba cyaraburaga kugira ngo ujye mu yindi noneho wabitekerezaho cyane ukibaza niba uwo mupira kuko ari wo wawugira kariyeri noneho kubera yuko nanarize iby'ubuganga ndavuga ntariko kubera iki nta va muri kimwe nkajya mu kindi kubera ko kiriya cyo nzi neza ko gishobora kugenda kandi ntabangamiwe nkuko nabangamirwaga mu mupira noneho buhoro natozaga mfite na kabine dentaire y'amenyo ikoramo abandi bantu nanjye nkajyamo mbasanga bigenda buke bukeya mbihuza bigeraho nza kubona ko mwuga wo kuvura ngira ngo nawuhitamo icyo gihe kurenza umupira kubera ko ntashoboraga kuwukora mu kariyeri ngo mugumemo ariko twavuga ko uburyo bwabonetse niko navuga uburyo bwarabonetse nabonye uburyo bwarabonetse mu mupira kubera imbibonera ku bana natoje bagiye baba batoza kuko ni benshi ba Olivier baba batoza ba Eric ba Kayiranga Jean Baptiste hari n'abandi ku Kisenyi aho bita bacoka uwo murumuna wabishira abitwa abantu barajabu n'abana benshi natoje bavuyemo abatoza beza nkareba iyo ngereranije icyo gihe ntoza nabo uko babayeho kuri ubu nkabona na rimwe iyo banyegereye bansaba ngo nsubire mu butoza ibyo banyemerera bashobora kuma ngasanga byarahindutse iyo biba icyo gihe ngira ngo nari gutekereza kabiri mbere yo kujya mu buganga kuko mu by'ukuri umupira niwo
niyo nakuriyemo niyo nakundaga cyane ubwo birashoboka rero ndi kubona usubiza nkaho uvuze yego ntabwo nsubije yego kubera ko imyaka yabaye myinshi urumva kuva muri 2021 niho mperuka nawe ugumye hafi igihe gitoya kubera ko harabana abona abana bita babakame nabatoje buri abana hano ku kimihurura najyaga kwirebera abana nkunda kureba abana cyane nkabitoreza tukajya gukina n'udukipe tw'abana tugatsinda bakishima cyane nkabona ukuntu bagiye bazamuka nabo bakaba bari abana bafite ubuzima bwiza kubera umupira nkabona ko mu by'ukuri yaba icyo gihe byari bimeze nk'ubu kuko aho nabitandukanyiriza nuko umupira w'ubu ngubu hajemo ingufu nyinshi z'amafaranga hazamo ingufu nyinshi z'encadrement umwentraîneur ngira ngo ubu ngubu aratoza nubwo haba pressure ariko iyo pressure uyigereranije n'icyo wungukamo ushobora kuyijera nabyo nabyo bishobora gutuma wijera neza ngahamya ko uretse ko ari ibintu ubu byansaba byasaba izindi energy nyinshi kugira ngo mujyemo ariko ntabwo byangwa nayo cyane ntabwo urumva ubushobozi wakuye muri izo za Hollande gutoza ma equipe kuza n'ibindi ushobora kuza nko muri za federation nk'umujyanama ibintu nk'ibyo cyangwa muri club runaka ibyo ntabwo ubitekereza kuba umujyanama nigeze kumuba yego nigeze kuba umujyanama ariko mba umujyanama bimwe bidahamye ntabwo ari abantu banyegereye buriya naho ubujyanama hari ibyo mugomba kumvikana rero nagiye njye inama nkuko twahurira mu mayira nk'ariya ariko Longe wajaje ukatugira inama gutyo rero ntabwo ari kuvuga ngo wajya kujya inama umuntu uzagira inama muricarana akakubwira ibyo akora akakubwira aho ageze ukamubwira nawe ibyo ushobora kumuha ku bumenyi ufite noneho mukumvikana mukagira ikintu bukoreraho cyumvikana kizwi ntabwo rero byigeze biba ari nayo mpamvu ngira ngo bitakomeje kunshishikaza cyane kujya ni nko kujya kubwira abantu ngo reka nze mbagire inama batabishaka rumvane ntabwo byaba ari byo niyo mpamvu hanyuma ninde mukinnyi ufata nk'uwa mbere kuri wowe umbwire n'impamvu ngiye gufata umukinnyi wa mbere wambaza wenda ni umukinnyi wa mbere mubona toje mu bakinnyi natoje ego bakiri natoje biri busabe gutekerezaho gato ego ariko mu bakinnyi natoje ari umwana natoje witwa Kalisa Claude ndi babagire babiri urambabarira kuko hari undi uriya Nshimiyimana Eric uriya mutoza kubera ko imyitwarire yabo yasaga n'iyanjye kera yasaga n'iyanjye kera bigatuma numva mbakundiye ukuntu ikipe ubundi umukinnyi yikinira kubera ko agomba gukina ariko bo bakinaga batekereza ikipe aho bashobora kuyigeza batekereza bagenzi babo icyo babafasha n'abakinnyi bicaraga bakaza kumbwira uko ikipe ihagaze bimwe na bimwe utabizi kubera yuko boba bashyikirana nabo kundusha bigatuma tubasha kubona ibisubizo by'abana vuba bakavuga ati nkuriya afite ibibazo mu rugo kera urabyumva nyine nakubwiye ubushobozi ntabwo bwari buhagije wenda afite ibibazo mu rugo biteye bitya kandi n'umukinnyi dukeneye cyane rwose mukwiye gusabira nka komite ikamukorera iki n'iki ubwo rero urumva abakinnyi nkabo mu by'ukuri ntabwo baba basanzwe mufatanije umurimo kandi ari abakinnyi rero ni mu bakinnyi navuga ko banejeje cyane ariko mu rwego rwo gukina
rwo gukina barabahanga ariko nko gukina bya bindi vuga uyu mukinyi niba arimo nta mbese nta bwoba mfite ari buntsindira igitego ari bigire gutyo hari umukinyi Gatete Jimmy ari umukinyi w'umuhanga Gatete Jimmy yarafite impano idasanzwe yarafite impano idasanzwe hahandi ushobora kuba wihebye wahebye ukavuga uti mbese bimuzi turatashye yigeze kunshengera na batanzania muri stade ihandi uhaguruka utangiye kumutuka ati kubera iki uwo mupira utawutanga ngo uhe bagenzi bawe arawugumana kurinda wigeza mu izamu n'umuzamu aramucenga ashyiramo igitego rero hari abakinnyi bagushimisha ibihe byose ugahora ubatekereza udashobora kubibagirwa harimo abakinnyi banejeje cyane ndavuga mu kibuga reka tuvuge ku muhungu wawe w'imfura muri ekipe ya Manchester United yego yitwa Adonis umwana navuga ko hari nibyo nakundana no kuganira na Fandi Caesar ndetse na Kabarebe twize kubiganira aravuga ati uriya mwana mu kugira ngo bimunanire ubifitemo uruhare buriya kuba umukinnyi wo kuri uriya rwego yego hakenerwa ibintu byinshi cyane ntago ari talent gusa yo gukina yari amaze imyaka igera kuri 6 muri Academy irenga bari abashire yang bari hamwe muri Watford kubera ko mu byukuri ntago yari yakagiye muri Manchester nuko gusabazaga kumureba aho yitoreza ariko ari we batagitinze kuko yari yatwaye igikombe cyitwa Beckham mu bana noneho agitwaye Beckham amufata nkaho ari umwana bagomba guhoza ijisho akaza kina muri Manchester ubwo rero za Chelsea nazo zarazaga kuko baba bashakisha mukinnyi Chelsea zarazaga izitwa za Fulham noneho hakaba hari Centre Excellence yitwaga Watford niho urebye mu by'ukuri yakoreraga imyitozo bana ba Shire Yang bariya n'abandi bana benshi bazamutse nuko ntabibuka kuko nahoraga rero kuba umupira atarawukomeje uruhare narange ndafitemo kubera ko buriya narwanaga no kugira ngo mvuge nti nubwo nari mvuye muri kariyeri yo gutoza mvuga nti hari ibindi bintu ngomba gukora noneho nkajya kumureba nigiye namumaze amezi 8 ni menshi nta kintu ukora wirirwa ku kibuga ureba umwana atikina ariko kuko nkamubonamo ukora umwana uzagira umusaruro ariko igihe namurekuye gato nkamuta nkaza ino kurwana ku bindi niho nawe yatakariye baba batangiye kujya mu myaka ya adolescence iriya teenager akaba yari afite groupe mbi cyane y'abana baba Irish bagendanaga mbona igihe rero namuretse nkaza numva yuko ageze ahantu ashobora kwijyana niho nagombaga ahubwo ngiye kuhaguma amuba hafi umwana yatangiye kubera ko barabafunga cyane n'abana mbese navuga ko abari abana ba ekipe ibintu byose uburyo bwo kubaho kurya barahamagara mu rugo uyu munsi mu mugaburira iki urumva ni abana bakurikiranwa umunota ku wundi mu mirire mu mibereho mu biki abana rero bakunda kubyanga ugasanga ntabwo baba bangamiye noneho umwana nk'ubu bakinanaga umuntuza biru bari bamaze kwirukana umuntuza mu Jamaica bari bamuvanyemo kubera ubuswa we kubera kumukunda agahora ari we bagendana uwo mwana akaba wenda afite imico mibi akamukurikira akoga muki muri cyakigare cyabo umwana aragatangira guhunga umupira bigitangira rero umutoza warambwira ati biriya bijya bibaho ati naru ni byamubayeho yigeze kusa nuretse barakomeza bamukurikirana hafi aragaruka
metina nawe nitwihangane tuzakomeza tujye tumure tumuhoza bijisho turebe bakajya bamuganiriza rimwe ka telefone ntayishyireho yarumva rero abayatangiye guhitamo inzira mbi umwana rero agenda wanga bitari ukunanirwa ahubwo bigenda awanga none nange kumuba hafi nkasa n'uwananiwe guhitamo iyo mpaguruka nkagenda nkamubira iruhande tukabana uremera ukaba nk'umukozi we mu by'ukuri ubu ni nk'umukozi we ariko akagera ku cyo ashaka uwo mwana yari kugera kure rero uruhare runini nanjye narugizemo Rwanda rwarahombye kubera umukinnyi urareba amaradiyo yose yabaga muriho za BBC mama abajournaliste bayo ma club bose ya London yabaga muri iruhande acunga umwana uzamutse za umuhanga cyane bakakomeza kumureba bagira ngo bazamurwanire na Manchester kuko niyo urebye yamubanje yari nayo yakurikiranaga uko agenda azamuka yashire yangi rwose asinya kontra ndabyibuka ko Adonis yawe nawe yari mu cyiciro kiza gukurikira aribwo yahitaga atangira guta umurongo mbo birababaje ariko nanone kudakina umupira ntabwo ubuzima buhagarariraho ugomba no kureba n'ibindi ukamufasha mu bizakurikiraho ubuse Rudasingwa Ronge uheruka nko ku kibuga ryanyu kora nka match ku master yewe umva nakubeshye ni kera bigeze kuntumira sinibuka yagira ngo yari ekipe nationale yari yakinnye meranumira bati uzaze 2016 sahubwo ni nka mbere yaho kuko hari umuhungu natoje uba mu Holandi witwa Karamage Michel yari yaracumbitse hano iwanjye arambwira ati ntabwo mva ino ntarebye umupira noneho ndahamagara muri Ferwafa bati nta kibazo mu muzaze imyanya yanyu irahari Karamage ndamujyana ariko kumujyana nge nifuzaga ko nigira nko mu bafana nkajya kwishano kugira ngo abantu batambona ibyago rero naje kugira nuko nabwo nabyita ibyago niko mu mupira bigenda turicaye na Karamage binaramukije n'abayobozi kuko batujyanye muri tribune y'icyubahiro naramukije n'abayobozi bose turuziranye mu mupira noneho nicarira nk'hariya ariko abajournaliste bari bamaze kumbona nabo bavugiraga nko ku ruhande aho ngaho bogeza nuko bati twabonye n'umuntu waje kureba umupira witwa Kanaka utaherukagamo urumva njye bwo ntabwo nabaga mbyumva nareraga umupira rwose bakijya umuntu uza kujya kuruhuka umujournaliste umwe abayangezeho turabibona ute ati umupira umeze ute mvuga ko nawubonye kuko nk'umwatreneur ufite ijisho ryo kureba vuba vuba ndamusobanurira uko mbibona ikipe y'igihugu ngira ngo yari ifite igitego yatsinzwe noneho batese uri nk'umutoza ari wowe ubatoza wababwira iki kuko wabagiriye inama tabwira nti ndabona hariya wakora utya ndabona hariya wakora utya ku bwanjye ndabona ari byo naho abajournaliste bahise bajya mu myambariro kujya kuganiza umutoza arababwira ati urabibona dute twebwe ko tubona gize gutya umutoza umuntu nari navuze ko ari buhindure hajye ngiye kubona mbona ibinjiye yamuhinduye mbwira Karamage ariko menya wa mutoza yatwumvise barakina mace barayitsinda rumva rero byabaye nk'uko nagize uruhare mu gutsinda kwabo abajournaliste barongera barambaza abayobozi bajya kunyakira numva rwa rumeza rw'umupira nagiraga mbaye nkuru usubiyemo ahubwo birushaho rero kuntera ubwoba ntabwo nasubiyeyo ntabwo nasubiyeyo navuze ibi bintu ndabisubiramo uko mbona ibi bintu bisubiramo
nuko kubera ko nari ntaragarura ikizere cy'ukumva yuko nkugiyemo naba nta kibazo ndibuka ko na Fande Kazura yigeze kuza turaganira rwose na we na ministre Uriya Habineza bombi bashaka ko subira muri equipe nationale ariko ndabahakanira nibabwira ko numva nari numva bitari byanjyamo ku buryo rwose baranyeteresheje bambwira uburyo bamfata neza uko byagenda bati rwose byarahindutse ariko nkumva ntabwo ariko bimeze ibintu ndimo nkora numvaga ibyiza nabigumamo munyihanganire nabwo ndi bubashe kubafasha murashaka no kwibaza ibintu birimo muri iyi minsi nyuma yo kuva mu mupira nyine mu bigenda no gutoza Rudasingwa Ronje yahugiye mu biki nyuma yo gutoza nababwiye ko nize amashuri y'ubuganga abana ari narafashe amasomo mu bintu byo kuvura amenyo dentistry ubwo mbifashijwemo n'abahorandi twabanye cyane muri Hollande bamfashije gufungurira ivuriro ryanjye hano ry'amenyo ubu ngubu urebye nibyo mugiyemo nababwira ko kugeza ubu ntago bigenda nabi numva ari umwuga unshimishije kuko iyo nakiriye umurwayi agataha yishimye yaje wenda yaraye ijoro ababara se atameze neza nabyo numva binshimishije nk'uko nanezezwaga no kuba ndi mu kibuga nyina natsinda nkanezerwa naba ndi hamwe n'abagenzi banjye nkanezerwa nabyo n'umwuga mu by'ukuri ufasha abantu kandi numva nishimiye niho mugiye muri iki gihe navuye mu mupira nibyo ugiye mureka dusoreze kuri nk'igitego watsinze ukishima ni ikihe gitego wagitsinze iyi ekipe igitego natsinze nkishima cyane ni igitego natsinze ni muri ekipe nationale twagiye gukina i Bugande nkuko nakubwiye nari nzi muvara cyane kubera gukinana mu kipe y'igihugu ariko ntitwakinaga mu ikipe imwe yakinaga muri Kiyovu ariko njyewe kubera ko nari nzi neza muvara ukuntu akina nari nzi kumubarira yari azi kwiruka yashoboraga guta umukinnyi wari umufashe nka metero nk'ebyiri yirukanka metero ebyiri mu kibuga burya umukinnyi wagusize metero ebyiri ntawe mushobora guhurira aba yagusize uwo kijya umupira awukoresha icyo ashaka rero kubera nari nzi ukuntu atanga iyo ageze mu ruhande kandi cyari igitego cya ngombwa cyane twari dukeneye kugira ngo tunganye na ekipe y'i Uganda icyo gihe muvara yarazamutse ndamubona kandi nkinirana umupira wari uturutse inyuma njyewe kubera ko nzi ukuntu atanga umupira ndiruka nkurikira uko nagenze ntegereza igihe aza kuwukozaho agiye kuwutera umupira nzamukana nawo kubera abandi bari bawutegereje wenda hejuru ngiye kubera ko we ntabwo yateraga umupira uzamuka utya yawuteraga ukazamuka gutya njye rero ndawutayiminga neza nkuteza umutwe nanzi gutsindisha umutwe cyane ngitsinda igitego cy'umutwe nashimishijwe cyane n'ukuntu namubariye nshimishwa n'ukuntu yabasize nshimishwa n'ukuntu ipase idapfuye ubusa biranezeza cyane mu by'ukuri mu bitego byinshi natsinze ibitego byinshi cyane hari n'ibyo abantu bari bazi ko nta wundi ushobora gutera penalty mu gihugu nawe hari umutoza wadutozaga witwaga Joachim nakubwiye yakundaga kutwereka buri gihe amakipe ya ekipe nationale yabo harimo witwaga Rotar Mataus umuhanga cyane wari uzi gutera penalty akatwigisha uko bazitera nza kuvamo umuntu utera amapenalty mbese penalty yabonekaga ntibirirwe umutoza ntirirwe avuga ati kana nahitaga ngenda nkayitera rero hari akantu k'akarusho nagiraga ku bandi gutsindisha umutwe no gutera amapenalty ariko biriya bihe mwashoboraga ikipe y'abaganda ubu byaranze urebye ikipe y'abaganda nanjye ngitoza twarakinaga ariko tukabatsinda
badutsinze incuri imwe badutsinda byinshi kubera nabyita nk'uburangare twageze hariya ari umutoza mushyashya ari ngiye mwungirije nitwumvikana gato gato mu buryo bwo bwo gupanga ndanibuka ko mu byukuri tutashye Republika Perezida wa Republika ubwe yaje kundeba muri stade kuri stade aratubwira ati ntabwo nifuza kongera kumva mutsindwa ibitego mabiri ya mwatsinzwe ikipe y'igihugu byari bitanu iyo match yarambabaje noneho i match ariko ikurikiyeho hano turabatsinda kuva icyo gihe ndimo nta na rimwe abagande bongeye kudutsinda ubu ngubu nsigaye numva ko badutsinda ntabwo nzi uko bigenda ariko ntabwo badutsindaga ntabwo badutsindaga kandi yari ikipe irimo abahungu bakomeye ariko natwe twari dufite ikipe y'abana bakomeye kandi bazi bari organize reka dusoreze nko kuri match uryamye wibuka watsinzwe iyo match ntarangiza kuzana iryo hene zindi hari match natsinze muri Zambia iyo match nayo ntabwo nshobora kwibagirwa ni match twahagurutse baduteguye ariko kubera ikipe amakipe twa tugiye guhura nayo hariya harimo za Zambia za Zimbabwe Zimbabwe yari ikomeye harimo za Kenya nazo zari ku rwego rwo hejuru baravuga bati na za Ethiopia zarimo harimo amakipe menshi bati Rwanda rugiye kwitembererayo ati rwose benari nuburiya nuko itembere bazabatsinda kare bitahire iyo rero ikaba yari match ikaba yari irushanwa rya Sekafa harimo amakipe menshi ntabwo ari Sekafa ni ya Kosafa ntabwo ari Kosafa ahubwo ni irushanwa rya indi community ihuza abanyafurika itari igikombe cy'Afurika yego ariko tugomba guhura harimo Zambia Zimbabwe Kenya Ethiopia n'izindi noneho turahura turakina turabanza dutsinda Ethiopia turagira dutsinda Kenya tugeze muri kimwe cya kabiri dutsihura na Zambia iri iwabo ikomeye cyane turayitsinda nyuma muri finali dutsinda Zimbabwe yagiye utoza noneho bihurirana nuko n'amahirwe ko perezida yari yaje mu nama njye nagize amahirwe rwose menshi cyane ntoza kuko nagize amahirwe guhura na perezida wa repubulika kenshi icyo gihe watozaga bagakara Abdul icyo gihe natozaga ni ba Eric abo ngabo kuko na Eric yabaye yatowe kuba umukinnyi mwiza muri iryo rushanwa Eric yari yitwaye neza cyane noneho imace ikomesa neho iryo rushanwa rya komesa rirangiye tugiye bagiye kutwakira tugiye kumva nijoro bati mwitegure perezida araza kubasuhuza nirukanka mu bakinnyi nimwitegure mwitunganye mumere neza perezida araza kuza kutureba perezida araza aratwakira ntabwo njya nibagirwa ko yanavuze ngo ariko ngo ziriya nzoga zo muri hariya ziri hari inyuma zo ntizinywebwa hari inzoga bakunda kuba bashyizemo hariya mbese kubera ibyishimo aravuga ati nazo muzinywe kubera ntabwo twari abakinnyi basa bari abanyarwanda bose abanyarwanda bari hariya harimo ababayo hariya baje kogeza ikipe y'igihugu bayikunda hari abo twari twajyanye hari abakinnyi banjye hari abari baduherekeje ba federasiyo ba minisiteri turanezerwa umugoroba aratwakira aduha umugoroba wose muganiza wose arangije n'abakinnyi banjye aba prime nanjye arayima abakinnyi ndibuka ko yabahaye buri mukinnyi amadorari 400 njye akaba amadorari 600 menshi cyane kuri icyo gihe menshi cyane navuga ati rwose mfite impamba yanjye naje nitwaje turasangira ndabahaho
twaranezerewe cyane umwana umwe arahaguruka amaze kunezerwa atariko ati ndege twazanye iratuzindukana mu gitondo ati rwose ntago turubona umwanya wo gukora shopping mu mafaranga mwaduhaye ati ndege bategereze ibategereze ati tuzabishyura kuba ya ati muzahaguruka nyuma y'isasita murumva nibyishimo birenze ku byishimo noneho abana mu gitondo barabyuka bagerero muri rusaka ngaho kugura ibintu mu ma supermarché baranezerwa indege nimugoroba iraducyura dusanga ministre urubyiruko yadutegereje baratwakira ibyishimo mu byukuri gukina kuba mu mupira ukavamo udatsinze ngo ugire amahirwe yo kwakirwa muri urwo rwego uvuyemo rwose nabi uvuyemo nabi ni ukuri twaramunezezaga zarabuze gusaba muri birumvikana ko kubasha ngiye kubisubiramo binsaba byinshi bizaba byinshi reka dusoreze nko kubuta umugiye guha abakunzi bawe bari bagukumbuye n'abasportifu muri rusange nge rero natanga ubutumwa cyane cyane ku bana b'iki gihe tugira akademi ya football y'abantu bakinye umupira hariya ku Kicukiro bitwa Dream Team na dufasha twabanje kujya dufasha abana kuva mu mihanda tubicishije mu mupira w'amaguru ariko bigenda bifata indi ntera ku buryo noneho tugenda haza abana tukabonamo abana bafite amatalo na icyo mbivugiye rero ni ukugira ngo impe cyane inama urubyiruko yuko rwakwitabira cyane kujya mu ma kuko nta kintu kinini cyane bisaba iyo uri umwana ubikunze uragenda bakakwandika ugakina bakakureba bakabona niba ufite iyo mpano nkifuza ko byaba henshi niba bibaye muri Kigali yo ni nini yega byagombye kuba mu maclub hose ahose hakaba hari abana batoya tuzazamukiraho kugira ngo rwose iyo ntsinzi yabuze izaboneke kuko ntabwo intsinzi yabuze uzayishakira mu bakinnyi ubu ngubu barimo bakina ubu ngubu ntibishoboka ni hose n'ubuhorandi bwigeze gutsindwa igihe kinini baravuga ati tuzaguma amarushanwa ariko nta mission zihari twibereye mu bana byaje kubimpamo baratsinda batwara ibikombe amaklabu yabo aba ya mbere ku isi kubera yuko bashyize ingufu mu bana rero nino ngiye mbona yuko ari cyo kintu nagiraho inama cyane abasportifu n'abankadreri n'abana batwumva ko bakwiye cyane kujya bagenda bagana ibigo byose byigisha umupira kugira ngo impano zabo zigaragare abashinzwe nabo gushaka izo mpano bakazenguruka mu gihugu cyose bakagenda bareba abana kuko abana ndakeka yuko aribo dukwiye kuza gushyiramo ingufu nyinshi kugira ngo tuzagere tuzatera imbere ku byerekeranye rero n'abayobora umupira nabo nabagira iyo nama kuko ubu ngubu icyo nabonye cyo ntabwo ari ubushobozi busigaye bubuze ubushobozi busigaye buhari ahubwo igisigaye ni ugushyira kubasha kuyobora ubwo bushobozi mu buryo bwiza ukajya ukabushakisha rero mu bana batoya ingufu nyinshi bakazishyira mu bana batoya abakuru baba bakuze nyine wabankadra ariko nta kintu kinini uzabavanamo kirenze icyo kujya mu bana batoya njye niyo nama nini ngiye nagira urubyiruko n'abayobozi yego njye usoreza ku kantu ka nyuma noneho ndahita nsohoza nshaka kuza gukora akantu kaka nka ekipe watoje noneho cyagiye twavuze ekipe mwakinanye ubu tugiye kuvuga abakinnyi 11 watoje 11 natoje
nabyo ariko ni ikibazo kibi ngore kuko ngira ikibazo cyo kwibagirwa ariko ndashaka guhera kuba imbere kuko ari bo badutsindira abantu ryohera cyane hari umwana witwa Olivier Karekezi vraiment yaranyuze cyane kuko uriya mwana hari gihe na kinini yabaye nkugiye kuwanga ngiye ubwanjye ngahaguruka nkajya kumwirebera buri nibyo nakubwiye abafana dukunda umupira bakunda umupira ariko passion irarenga igatuma bashobora gukora amakosa rero abafana babwiye nabi umwana tabifama abivamo nibyo nabwiye umwana mutoya nabwo babona wabona twebwe rero tubabareberera tugomba kubaba hafi cyane rero Karekezi aho yagarukiye babafana bavugaga ko nta kigenda barabamwitaga amazina sinzi Zidane abandi bakamwe kubera ko yari umukinnyi yaraje champion igeze hagati ko ntabwo twamuvanye kuri liste ya PL icyo gihe twamugumishijeho tuvuga twihe chance ntawamenya umwana wacu azagaruka yaje champion igeze hagati iyo match yose yakinnye kurinda champion irangira icyo gihe yatsindaga igitego danger man urumva rero n'umukinnyi arimo bakinnyi banejeje cyane iyo mpanga rero iyo mpanga mperembere ntabwo nshobora kwibagirwa Olivier ngo ntibagirwe Jimmy Gatete kuko nawe yagiye ankorera ibintu byiza byinshi namutoje muri Rayon mutoza mu ikipe y'igihugu igihe kinini kandi ari umwana muto ku buryo nawe n'umukinnyi wanejeje cyane banejeje cyane ugiye rero mpanga mu by'ukuri kuri cumi na rimwe mbese bagize ngo twagize abakinnyi bakomeye cyane kuri ruhande kuri ruhande mu bakinnyi natoje ndi bukubwire ko urebye ntabwo nanyura ari ukuntu utoza ukavuga uti mfite abakinnyi b'abahanga ariko kuri uriya mwanya bari bukine bakina nkaho hari ibyo bita ngo fo eliye akaba ari hariya ari imbere ariko agaruka akigumira hagati mu bakinnyi rero banejeje kuri uwo mwanya hari uwitwa Batiste Kayiranga Batiste namukinishije kuri uriya mwanya akankorera ibintu byiza cyane yitwaye ko ari umwana ugomba gukina imbere ariko akankinira no hagati neza twahuye n'ikipe ikomeye agakina hagati ikipe yoroshye agakina wa mwanya w'imbere akina neza kuko yari azi kwiruka azi gucenga apasa neza ibyo bita ziriya pasi za nyuma ziriya pasi za nyuma Batiste yazitanze nyinshi yahaga abakinnyi benshi cyane mu mupira hariya ubwo nagiye niruka imbere aho hari kuri karindwi twajya hagati ku munani ese ku munani buriya abakinnyi natoje hari umwana wakinnye wabaga w'i Butare bitaga Tigana ndamubona Tigana ni umwana washoboraga gucenga ikipe yari azi gucenga bitangaje ku buryo wagombaga kumubwira uti rekeraho gatoya rero yakiye nawe ari mu bakinnyi aho hagati navugaga nashoboraga nabanza hakaza undi mwana witwaga Abdul Munyaneza yakinaga hagati kuri gatandatu hariya ntago navuga ko yageze ku rwego rwacu ariko yari afite urwego rwiza cyane kuko yakinaga neza ku buryo rimwe na rimwe iyo byamunaniraga habigihe navanaga Claude kuko ari gatanu umuntu ukina gatanu neza na gatandatu ayikina neza ariko kuri uwo mwanya mu by'ukuri mu bana natoje navuga yuko Eric yari uwa mbere Eric uriya Nshimiyimana yarazi ko organiza
cyarganizaga neza cyane akabari muremure na mupira wa mutwe ku mubantu bashaka gucisha impira hejuru yabaga yawubonye kera kandi nawe gatsinda buriya muri za corne mwatatse mwabuze igitego corne uyo watozaga agombaga kuvuta Eric reka ngiye nzamupanga hariya kuko azambonera igitego hanyuma hakaza hagati kubera ko harimo abana babahanga benshi ibumoso ibumoso rero hari umwana witwa Freddy natoje muri Rwanda FC oya atari ntare ntare nawe yari mu bakinnyi beza cyane dufite abakinnyi beza ku buryo kubapanga ubu niyo mpamvu nakoze kwiyambura ngenda ntekereza ariko mu bana natoje Freddy uwo mwanya ukinnye neza cyane nawe yakina nk'uko kwa Batista akamenya kugaruka akamenya kuvuga ukamubwira Freddy akaba yamubwiye byaba inyuma bimeze nabi agahagarara akababwira nawe yarazi kuyobora kandi afite n'ubuhanga cyane cyagiye match yananiranye mukagira amahirwe kubona nka iriya bita Afrique kakufra Freddy rero imasoye yarite ubwo byabaga ari igitego yajya nyibutsa mutoza rwose yageze gutsinda Rayon Sports igitego urumva kubera ko nayivuyemo noneho nayivuyemo umwana Freddy bamuha kufra noneho ayiteramo bari bapanze uriyo bizi ko bapanga urukutariya muzamaka rupanga muhagarare muri Freddy n'urumusore rwahagarara ati ahanzi ko ndi gukubita hariya noneho kubera ko aho yapanze urukuta yibazaga ko aho atari buharinde cyane umupira niho waciye urabazenguruka ugenda utya ujya mu izamu noneho umuzamu kubera ko yari yiteguye ko uca ku rukuta ntabwo yahakurikiye yakomeje ahagaze atya arawureba abubona winjira abafana bati mwabibonye bati birere buriya ronje yabaguriye kuko arabareye bati buriya yaguriye umuzamu kugira ngo ata itsindisha ariko bwari kubera ubuhanga bwa Freddy urumva kuri uwo mwanya n'umwana natoje numva biranejereje cyane kuri uwo mwanya ntoza rero aho ngaho hagati nsa naho mu by'ukuri nsa naho harangije gato ntoza ku bana b'abastoperi twagize kabisa hari umwana natoje muri Etincelles umwana bitaga bishira ndora uwo twavuze yego bishira muri iyo generation yabo yagize ibyago muri bisi ya burarirwa abacengezi ngirango yari arimo nimo yaguye bishira yari umustoper mwiza pe kwa kundi ubona umukinnyi w'umuhanga mu yindi kipe ukavuga uriya mukinnyi nakoze umupira bishira yamufataga yigeze gufata umukinnyi w'umu Cameroon witwa twandi twakinnye ndamubwira nturiya uriya mukamureka gusa akanya gatoya aradutsinda umukinnyi yarinze bamuhindura baramusimbura atawukojeje uwo munde wose akawumutanga bawushyira hejuru ko yari muremure akawutera bawushyira hasi yawumutanga akamusatira akawumwaka ntabashe kumucenga rero umustoperi nk'uwo nawe ari mu bastoperi ntashobora kwibagirwa yari umustoperi mwiza pe yari kata kuri senga ni Claude ku bwanjye Claude niwe mukinnyi mu bantu zabeza kuko nakubwiye ko bashoboraga no kumujyana imbere nk'uwo kubasuka babukoresheje undi nyuma bakaza gukina ngo Kalisa Claude yari umuhanga cyane oya nibwo yari nimero 5 nimero 2 niho nibuka neza kare nuzaho waramutoje nuzaho ndi katawuti yawe nari ngiye guca ku mukinnyi w'umuhanga cyane nari ngiye guca ku mukinnyi w'umuhanga frank umuntu ari kubyumva ari kuba turiya mugabo yatubeshye oya katawuti yari umuhanga ntabwo ari nimero kabiri mwiza cyane
kabiri umuhanga noneho kubera yakinishaga amaguru yombi bi ahungaho ubona ko wenda kururi ya ruhande hari kibazo ukamujyana cyo katawu tukamuzana kuri uwo mwanya navuze wa stopper akawukina katawu byageze no kugera aho njya mukinisha n'imbere mbona byanze byanze nka mujyana imbere katawu agakina n'ibitego akabibona katawu yari umukinnyi mwiza vrana yari umukinnyi mwiza mu kuri uwo mwanya wa kabiri nawe ntabwo nshobora kumwibagirwa urumva rero kugenda unyibutsa uhora bazi kundusha ni ukubera ko urumva ni kera cyane mbiheruka ku buryo bigenda bibincaho ekipe nayitoza mu izamu nagize witwa Mahmoud Mosi nawe wari umuhanga cyane Mahmoud Mosi yari umuhanga gusa ni umwana wagombaga kureba mbere y'igihe mukaganira ukamufata neza morali ye yari yoroshye yagwaga hasi cyane byoroshye ariko yari umuzamu mwiza cyane yari umuzamu mwiza nakinnye ntoza Rwanda FC navuga yuko yari ikipe ifite amikoro make ifite amikoro make ariko ifite ibindi byiza byinshi yari ifite urukundo urukundo rumwe abana iyo babonaga warubumvagamo noneho twajya gukina rimwe na rimwe urabize amikoro y'amakipe y'icyo gihe rimwe na rimwe bakaba wenda batateganije nk'imodokari yo kubatwara noneho bakavuga batari ko murashakisha imodoka y'iki ikipe imodoka ya coach ntiyari noneho nkababwira ni mujyemo ariko mwitonde mutagwa nta assurance yo gutwara abantu mfite noneho bakayuzuramo iyi niyo modoka yatwaraga Rwanda FC iyi modoka yatwaye Rwanda FC hafi champion yose ngo bakajyana inyuma bakajya inyuma twamara gutsinda bamwe bakurira bakagera na hariya hejuru bakagenda bayikubita icyo gihe dutwara igikombe urumva bisi bari bakoteje bisi yo kubatwara ariko hafi ya bose bari bibereye muri iyi kamyoneti imodoka yari ya koci bakagenda babyina abandi bari hejuru aho ngaho ku buryo ni akamodoka yari gafite amateka ku buryo hari inyuma aho naguze indi kamyoneti hano mu kazi ariko inanirwa kuyivanaho ndinda ngurisha iyo yindi iyi ikiriho kubera ayo mateka yose ifite ni mbese ndi yatashe cyane kuri iyi modoka kubera inyibutsa ibihe byiza cyane byo mu mupira nayiguze muri 95 Dubai ariko nta nubwo yari nshyashya mu by'ukuri yari yarakoze ariko kuva icyo gihe kugeza ubu utuntu duke cyane ku buryo mbona nta mpamvu yo kuyitanga kubera ko numva nareguze nk'igihumbi cy'idolari ahubwo wagira ngo wabibaze imenye kitarenga miliyoni ntabwo yarengaga rwose kuko icyo gihe imodokari wenda n'amafaranga ariko ntayari ariho mu by'ukuri ariko ntabwo yari ihenze abakinnyi babaga barimo hano inyuma buzuye aha inyuma abandi bicayemo aho hagati kubera ntabwo bakwiraho noneho bamwe bakicaramo hagati abandi bagahagararaho imbere abandi bakagera aho kubitaho hejuru nanjye ngatwara niwe mukinnyi wakuderanjaga genda kubita hejuru ari uwitwa Pablo yari witwa Pablo waderanjaga cyane wari umwana w'umuderanjero nubwo mvuga umwe wari wateye umupira hanze nkamuvanamo niwe ariko inyuma yaho naje kumubabarira urabyumva nk'umukinnyi mwiza w'umwana mwiza ariko ari kugira ngo umudisipurine ariko yari umwana w'umuderanjero cyane ariko abandi bakamukunda kubera kuganira ibi ari abana beza cyane kuko biragaragara ni eri a rero umva yari ifite utundi tunimero sinimba
ndibuka twari two yahinduye nka kabiri yindura manimero niye kera cyane imodoka ronje nyemera ngushimira cyane yemera koze cyane rwose yeah umupira rero ngiye nkuvuga urabizi no nkagira amahirwe yinguganizwa n'umuntu ukunda uhoraho buri munsi aranyibutsa bigatuma niyo mpamvu yonganira na siza ndaryoherwa cyane kuko we amateka arayibuka kugera kwita no mbese no kwitariki akaba yakwibutsa rwose ikintu ukumvura nezerewe rwose iyo tuganira umupira ndanezerwa pe rekara ngushimire cyane murakoze cyane murakoze kunsura uyu munsi rwose nabo bahaye nabiteguye murakoze ego nakoze kubana natwe rero nizere ku kiganiro cyabaryoheye twari kumwe na Rudasingwa Ronge yakina ama ekipe yabivuze yaratoje ni byinshi njye nari Clarisse Imana yini UC Sport TV komeza kugira ibyiza Imana kandi barinde.